ntabajya nkavarenga imanza za genocide hari abakomoka ku miryango yabigizemo uruhare ako ntago nazinduka ngo nje gukora inkuru ku genocideri yari inkuru yanteye igikomere cyane kutaha byarananiye yagize ikiniga abantu bici abagore benshi ubuzima byari ibintu bigoye biteye ubwoba abantu benshi bari abanyamakuru bakibaza ati abantu bajya barira bajya bababara bagira uburyo bwa appui psychologique twigeze kubisaba reka nifuriza amahoro mwe mwese mwahisemo gukurikira Intego TV nge nitwa Mari Louise Uwizeye Imana uyu ni umwanya w'ikiganiro ariko iki kiganiro ntabwo gisanzwe iki kiganiro tugikoze cyane cyane tuzirikana kandi twibuka abatutsi bazize genocide 1994 abo mu Rwanda tukaba twibuka ku nshuro ya 30 uyu genocide ariko mu byukuri nifuje ko abantu tugarukana none nk'abanyamakuru muri rusange intimba bafite ku mitima kubera genocide abantu benshi ntabwo bazi ko abanyamakuru uko bagenda uko bajya gutara inkuru za genocide uko bajya mu nkiko uko bitabiriye za gacaca uko bumva ubutumwa buhamya butandukanye nabo bagira ibikomere cyane ku buryo rimwe na rimwe bibagora ndetse no gukora inkuru ariko kubera ko ari inshingano abenshi kugira ngo babwire abanyarwanda birimo kuba banabwire isi kugira ngo ibyabaye mu Rwanda bitazongera ukundi twahisemo ko twabaganiriza mu byukuri nk'inyuma y'amarido ni ibiki biba ku banyamakuru aba musanzwe muzi muraza gusanga abanyamakuru benshi muzi bakomeye cyane hano mu Rwanda bazwi mu biganiro bitandukanye ariko mu byukuri bashengurwa n'amahano yabwiriye u Rwanda mu byukuri urumva kubera ko no na genocide baruva nari umwana ntago nyizi nuko ngo nyizi bayimbwira kujya mu itangazamakuru bivuga ngo nagombaga guhu ura nizo nkuru nyinshi cyane kuko mwitangazamakuru tutari inkuru yaba ari abarokotse genocide yakorewe abatutsi yaba ari abayikoze na societe nyarwanda muri rusange uburyo babasha kubaho muri ubwo buzima twakoraze inkuru ndabyibuka narindi kwisango star hari mu mwaka w'2013 n'imbatari 14 nkuruye neza icyo gihe bashyizeho ibiganiro bidasanzwe ni ibiganiro byavugaga hanini aho warokokeye bivuga ngo wagombaga kugendana n'umuntu warokotse akakujyana mu rugendo rwe rwose yanyuze kugira ngo abashe kurokoka byari ibintu bitoroshye ngira ngo ngiye banjyanye mu bigogwe n'ahantu habaye genocide nayo ikomeye cyane by'umwihariko dore ko abaturage bari baturiye ikigo cya gisirikare muri icyo gihe kubona ahantu bahungira byari ikibazo gikomeye cyane ubwo icyo gihe rero nagendanye n'umwe mu bantu barukukiye mu bigogwe yari inkuru yanteye igikomere cyane kubera ko nabagize n'ihungabana binanira kuyirangiza umuntu twari turi kumwe bari we wonee nagiye gufataho interview cyangwa se ku gufata ubuhamya bwe ahubwo bari busa nkaho ari bugiye kumfasha kudahungabana cyane so rero ntekereza ko ni inkuru ziba zikomeye cyane kuko ziba zigaruka ku bintu byabaye muri sosiyete turimo ibintu byabaye ku banyarwanda nawe uri umunyarwanda ku buryo rero byanteye ihungabana ku buryo kuri ubu bingora cyane kugira ngo mbashe kuba nakongera gukora inkuru nk'izo icyo gihe maze gutuza nahamagaye ku kazi mbabwira ko nagize ikibazo icyo gihe ndibyuka ko naraye ni Musanze kutaha byarananiye ku kazi barambwira ati riba kuko nasanga nkaho nongeye kugaruka ndari Musanze ndagira ku kazi inkuru kuyikora ntabwo nari bubishobora ariko kuba nari nyifite kuko narari codingaga ahubwo bashatse undi muntu abasha kuyinkorera kuko ntago biba byoroshye byari bikomeye cyane ku muntu burya umuntu utarabonye genocide niwe ugerwaho n'ingaruka nyinshi cyane kurusha uwayibonye burya hari igihe abantu benshi bumva ko umuntu wabonye genocide wabonye ukuntu ibintu byagenze ari wewe wenda ushobora kugerwaho n'ingaruka ariko abahanga berekana ko umuntu utarabonye genocide burya ashobora guhungabana cyane kurusha uwayibonye so ku buryo rero nanjye kuba ntarayibonye nkaba narindi mu murongo wo gutara izo nkuru kandi ngomba kuyitara neza byarampungabanyije ariko burya kuba muri newsroom nicyo bimaze habamo gufashanya kugira ngo ya nkuru isohoke kandi isohoke neza cyane nange rero team nari mfite icyo gihe ku Isango Star yari muri newsroom twarafatanyije inkuru turayikora muri studio turi gukora haba hari uburyo twateganyije tuza kwirinda guhura ni yaba imvugo
abatelefona ku matelefone ubona ko bira bihe tuba dukoresha ama SMS cyane kugira ngo umuntu abashe ku managinga izo message zakuza bitaza gukomeretsa abantu badukurikira ariko muri message nubwo arizo zo bazira gukoreshwa ntihabura kuza message mbi kumva umuntu yohereje nka message ntabwo akuzi kuri radio ubona kuri radio tuba tuvugana nubwo umuntu abatuzi umuntu ntabwo anzi aranyumva wenda yumva uko mvuga ahita nkeka ukonsa ukabona yohereje message anuka byo nuje byambayeho irimo nk'ingengabitekerezo irimo ingengabitekerezo rwose ukumva rakwatatse wowe personal ukumva rakwatatse wenda ntuyisome ngo abantu bayumve ariko mu gihe uri gusoma ubutumwa utatumenyera ubutumwa bwihanganisha abantu ukakunda ukabona nk'ubutumwa bwikubise aho ngaho avuga wowe patience akagutuka ibitutsi runaka bitewe n'icyo ari gutekereza ubwo ni mu ngengabitekerezo imurimo kumva iyo message nk'iyo irakubabaje ku buryo kongera kwatsa micro ugiye kongera kuvuga kumva ukuntu bisa n'ibigoye mukunda ariko ukabimanaginga ukagaruka ukiri muri ya mood warurimo mbere ibyo ni ibintu byeze kumva aho personal nakoraga muri radio imwe iri communautaire c'était hari mu 2015 ibyo bintu ndabyibuka biri mu bintu byantushije nkavuga nti nk'ubu koko nk'ibi nako kubera ko buryo umuntu ukubabaza cyane ni umuntu uma murebana ariko ibintu by'ubutumwa ntago bitinda icyo ni kimwe aho ngire ku tangazamakuru ry'amashusho nabwo nagiye gukora inkuru mu Bugesera mvuka mu Bugesera yewe ngeze mu Bugesera njya kuganiriza umuntu ntabwo nari muzi uko uwo muntu ahantu ari buvuge mpazi uko twaganiraga rero yavugaga inkuru izo nkuru none nkabona agenda zizi neza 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 biza kurenga kuba umunyamakuru ari kuganiriza umutumirwa we ahubwo nanjye ntangira kwigira muri iyo muri ibyo bihe ko nari mbi ndabizi nubwo nari ndi mutoya muri birahe ariko nari mfite imyaka igera muri 4-5 gutyo umwana w'imyaka 5 wabasha kwitigitira niko bavuga ibyo ni ibintu byamuciye mu bwenge byose ababyibuka ubwo rero uwo muntu nawe niyo muntu wacubije inyuma mu kongera kwibuka ibintu ariko bikangura ku mutima ubundi byarabaga umuntu agakurikirana nyine ibihe byo kwibuka ubwenge niho buba buri cyane kurusha ahandi ariko kubera uko iminsi igenda yicuma umuntu ntabashe kuba byamubuza gukora akazi ariko pour le moment icyo gihe ndi kuganira n'uwo mubyeyi yaravugaga ahubwo nkumva ndashaka kumwunganira kavuga ibintu nkumva ngiye kumuganira ahantu hitwa gutya na gutya na gutya na gutya nkamubaza ibibazo akabisubiza cyane ku buryo twagize ikiganiro hafi nk'amasaha abiri yibaza aza kumbaza nyuma ati kubera iki tugize ikiganiro kinini wagira ngo twemo dutera inkuru tuziranyeho mbimuganirizaho icyo gihe nabwo byankoze ku mutima w'umukuntu kubera ko yansangiza inkuru nanjye nsa nk'aho nzi hari inkuru nakoze muri 1995 urabumva jenoside yari kirangira nari nakoreraga mu Ruhengeri mpagarariye Orange Forum mu Ruhengeri ahitwa Musanze ubu ngubu noneho rero hari mu cyumweru nyine iki cyumweru cyacu tuba dufite iki cyunamo tujya rero gutara amakuru ahantu bari barimo gushaka imibiri yajugunywe igomba gushyingurwa mu cyubahiro icyo gihe rero na hari inkuru nakoze icyo gihe muri iyo mibiri barimo kuyikuramo twaje kugera ku mubiri w'umubyeyi bishe ari kubyara ku buryo ubona scene yose y'umugore umwana yaheze muri bassin iyo nkuru nanubunjya nyitekereza nkumva nsheshura umeza nkumva mbese yankozeho cyane ku mutima ku buryo ntago njye nyibagirwa navuze nse ni gute umuntu ashobora kuba kriwera ashobora kwica umuntu kuri ubu buryo numva mu by'ukuri mbuza amagambo yo kuvuga numva njya ku ruhande ndarira na n'ubu iyo mbyibutse mbese emosiyo ziraza nk'umuntu nko kuva 1994 nakoraga kuri radio Rwanda icyo gihe twakoraga inkuru zitandukanye izaba ndibuka zo gushyingura imibiri yari ikiri navuga yari ikiri mibisi izo nkuru ndazireba nyungu ngubu uyu munsi nkaho nazikoze ejo twakoze inkuru zo mu bitangazamakuru nagiye nyuramo bitandukanye haba mu byandika haba mu bikoresha amajwi n'amashusho
gukora inkuru mu nzibutso ku bwanjye hari inkuru nk'izo mu nzibutso nk'enyeshanu nakoze n'ubu ngubu ni inkuru mbona zitajya zirangira urwibutso rwa Gisozi urwibutso rwa Murambi urwibutso rwa Ntarama urwibutso rwa Nyarubuye aho hose ndagiye makora inkuru nk'umunyamakuru w'umunyarwanda wabayemeye byose mu by'ukuri ugasanga ni inkuru zikomeye nubwo nk'umunyarwanda naba narabibayemo n'ubusanzwe narabi hari ibyo nagiye mbona ariko mu gukora inkuru n'uko byatumaga umuntu abona ubukomere ububi bukabije bwa Jenoside yakorewe Abatutsi ubugome bukabije bwagiye bukorwa kuko muri izo nkuru zose ngira ngo nk'abanyamakuru twagize uruhare mu kugira ngo tubigaragaze ariko tunagira n'uruhare kugaragaza wa mugani icyo nakita ubudehera mu Rwanda ndabyibuka byari nko mu myaka ya 2009 hagati aho ngaho ntabwo nibuka umwaka neza twigeze kujya ku kugenda koraga muri kinyamateka nyana no hari umuyobozi wanjye padiri nyakugendera padiri Domingo Karekezi tujya gukora inkuru ijyanye no kwibuka no kwibuka ariko twa duherekeje umuntu w'umukardinali waruje mu Rwanda abanza ku Gisozi kujya kureba ku rwibutso kumenya amateka y'u Rwanda kuri Jenoside yateguwe nuko yahagaritswe tugezeyo igihe dutambagira muri urwo rwibutso mu rwibutso rwa hari ku Gisozi tugera mu cyumba kirimo abana hari icyumba cy'umwihariko kirimo abana ukuntu giteguye ukuntu urumuri rurimo amajwi arimo asubiramo amazina y'abana bishwe n'ukuntu bo bareba ari abana batoya icyo gihe njye nagize narekambyite amarangamutima nagize ikiniga numva birananiye gukurikirana ibyo nari ngiye gushakira gukora inkuru wa mukardinali noneho nsohoka nkugira ngo ntagaragaze ayo marangamutima nsohoka njya hanze kugira ngo se nubivamo ibindi mbyihorere ikintu cyantangaje nuko nagiye kubona nkabona n'umuyobozi wanjye padiri twari turi kumwe nawe niko byamugendekeye tugahurira hanze twembi twese dufite ikibazo kimwe arambaza ati se waje nanjye naje bivuze iki rero no mu kujya gukora inkuru byarankurikiranye kubera ko sinigeze nshobora gukora inkuru ijyanye n'amateka yabwirwaga cyangwa se ngo mbe nanabonamo ikindi gisobanuro gitandukanye n'ibyo wenda nzi kuko ngende umwere gihugu cyane ko Jenoside yabaye ndi hano mu gihugu nyireba nubwo nari muto ahubwo byatumye mu gukora inkuru kwanjye icyo gipande nsa naho nkihorera nkora inkuru y'uwaje nuko wenda yanyuzaho ngaho ukajya kumusobanurira amateka ariko ibijyanye nabyo numva ni ibintu nashaka kugarukamo cyane kubera ko byari byangeze ku mutima ukuntu kandi byampungabanyije mwumva rero yabagiye cyangwa se n'undi wabigiyemo ku buryo bw'umwihariko kubera uko mu byiciro bijyanye na Jenoside iyo imaze kuba amateka yikurikira ni nabwo uzabona abantu bagenda bahungabana cyane ibimenyetso bishya ubuhamya bushya ibigaragara mu by'abantu bagenda babona hirya no hino bigenda bizana andi mateka mashya yongera ku makuru wari ufite yabo wari uhari uyibona cyangwa se warayumvise yarabaye bintu udari utari mu gihugu mu Rwanda turi kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30 izo nshuro 30 zose niko n'urugendo rw'abanyamakuru ku nshuro 30 batara inkuru zijyanye na Jenoside ndibaza ko nk'igice nabo cy'abanyarwanda baba mu buzima bw'abanyarwanda bisanzwe ntibabura ibintu bahura nabyo binababaje ariko hari abanyamakuru twaganiriye nabo batubwira ko mu by'ukuri bitaba byoroshye ndetse rimwe na rimwe bagera igihe bakumva n'inkuru bazireka ariko mwebwe nk'umwarimu wabaye umwarimu igihe kinini cyo kwigisha ishuri ry'itangazamakuru ku gice kijyanye n'abanyeshuri bizitangazamakuru hari nk'ikintu waba wararomaritse cyangwa warabonye ukabona ko mu by'ukuri ari ibibazo bikomoka ku by'urwanda rwaciyemo by'amahano yakorewe Abatutsi muri Jenoside nyine hari ikintu baramaritse ku banyeshuri ukabona ko ari iyo ngaruka kandi icyo kintu ni nk'ikihe waduha nk'urugero wenda rumwe ya murakoze Louise abanyamakuru bava mu muryango nyarwanda n'abanyeshuri rero ntaho bari kubicikira kuko n'abana bakomoka ku miryango hari nuko tubita abana harimo abari ba kuze barokotse hari abakomoka ku miryango yabigizemo uruhare ubwo urumva no mu myumvire no mu myitwarire ntabwo byabura ndabyibuka
mu ishuri buryo abantu baganira iyo wigisha abanyamakuru ubugomba no kubafasha mu myumvire gukura byumva nk'umunyamakuru usabwa kuzageza ku banyarwanda inkuru zitabogamye zuzuye kandi nawe ubundi nk'umunyamakuru w'umunyamwuga bigusaba kwivana mu nkuru nk'umunyarwanda rero ntabwo bakwivana mu nkuru zijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo byashoboka ubwo rero yo uganira n'abanyeshuri bazakora umwuga w'itangazamakuru biba birimo imikoro ibiri kumwigisha umwuga ariko nanoneho no kumushira muri mu muryango nyarwanda avukamo azanakorera asabwa guhugura kwigisha gahunda za leta z'umwe n'ubwiyunge kandi nawe afite ibyo bikomere naguha urugero nigeze kugerageza abanyeshuri kugira ngo numve iyo myumvire uko ihagaze mbaho umukoro icyo gihe impunzi zari zikiri hakurya ndabaze se muratekereza gute impunzi ziri hakurya ndakubwiza ukuri ngo razisomaga ugahita ubona buri wese uko yiyumva umwe ati bari abatindi bashize bisha abantu undi atari ko ati nk'abana bagiriya ukumva afite impuhwe nyinshi cyane ubwo uwo abantu bari bagifite ibikomere biremereye wenda abantu bagenda ibikomere byomoka ariko nibyo nakubirango imyaka 30 burya ni generation y'abantu babagiye hari ufite uruguma kirufite uwo byananiye kwiyakira gihari wenda turenze ishuri gatoya no mu byo abanyamakuru bakora ndi ukigihe ngira ngo ni muri radira izuba umunyamakuru yakiriye umuntu bararirana muri studio byabindi byo kuba umunyamakuru udafite aho bagamiye arabyibagirwa bararira hafi gutangira nawe gutukana ubwo birakwereka ko nibyo nashaka kuvuga ni ntaho twabicikira ariko nyine birasaba imbaraga zirenze izisanzwe kwibuka ngo none se ni njya ku guheranwa n'agahinda kandi twigisha abantu kwiyakira tukiyubaka ninde uzabikora ariko ni umukoro utoroshye ubwo warumbaje ku by'ishuri ariko nyine abanyeshuri bararangiza bakajya gukora ubwo urumva baba mu ishuri baba mu kazi turabigenda hari umunsi umwe twari twagiye kwibuka ni mu karere ka Nyanza ahitwaga Kibirizi muri Ntyazo abantu biciye abagore benshi hanyuma hari umuhungu w'umuririmbyi yitwa Bonome bwari bwa mbere mubona aririmba indirimbo yitwa Ijambo rya nyuma noma ahaza kujya avuga umwana abwira abicanyi ngo nimukomeza gukubita mama ndabarega kuri papa ngo byarananiye kwifata iby'akazi narabihagaritse ndavuga oya reka mfunge nigendere sinavuga specifically nkavuga ikintu cy'umwe bera ni byinshi kubera ariyo mahano yakozwe ni ibintu byinshi byakozwe bisibe kwica abantu fata ku ngufu ni byinshi so itwara zino nkuru biragorana reka nababaza psychologically bikaba affecting ariko nka professional journalist tugerageza gukora ibishoboka byose tugatangariza isi kugira ngo umenye amahano yabaye isi zizongere kubera ni inshingano zacu nk'abanyamakuru kubwira isi ibyabaye no gufatanya n'abandi bose banyarwanda n'isi yose muri rusange kugira ngo turwanye ingengabitekerezo tubanye na Jenoside ni inshingano zacu kandi twe nk'abanyamakuru dufite uruhare runini cyane so regardless yose biba psychological bikaba affecting ibintu babaze ukitavinga abantu ibintu babaze cyane turarwana twagerageza kudushoboza ukihangana still ugakora iyo nkuru kugira ngo isimenye nyuma y'ubu butumwa cyangwa ubuhamya bw'abanyamakuru batandukanye bamaze kuduha ubu noneho tugiye kumva iyo bari mu nkiko iyo bari kumva uburyo iburanisha arimo kugenda iyo bari kumva ubuhamya bw'abatanga buhamya baba bameze bate
Njyewe icyo nakubwira nuko hari ubuhamya ntabwo nzabwibagirwa mu 2022 nakurikiye urubanza rwaregwagamo uwahoze ari prefe wa Gikongoro Laurent Bukibaruta rwabereye mu rukiko rwa rubanda rwa Paris habaga hari abantu batanga ubuhamya bamwe bagashinja abandi bagashinjura hari umwana w'umukobwa watanze ubuhamya tubwira inzira y'umusaraba rwari urugendo rurerure ariko haraho yageze atubwira uburyo yihishe mu cyobo cya toilette yari afite imyaka hagati ya 12 na 13 muri genocide nubwo uyu munsi yari umugore mukuru atubwira ukuntu yamaze iminsi irenga 5 ari muri toilette atarya atabona icyo kurya atabona icyo kunywa namwe murabyumva ubuzima byari ibintu bigoye biteye ubwoba yarabivugaga nkumva aho nari nicaye nkumva nshesha urumeza yatubwira ukuntu iyo imvura yagwaga yageragezaga gutega ikiganza kugira ngo nibura abone amazi yo kurigata icyo kintu cyarangoye ku buryo no gukora iyo nkuru byaramvunnye byamfashe umwanya kugira ngo nkore inkuru nk'umunyamakuru iri professionnel kugeza uyu munsi ibiri mu buhamya bwampungabanije ku buryo iyo mbyibutse n'uyu munsi mba numva bindemereye cyane urabizi ko nkuzo ubutabera nadazikoraga cyane nakoreye najyaga no kuzikora rusha najya rusha inshuro zirenga kangahe 2-3-4 urukiko rwashyiriho u Rwanda kubera rwashyizweho kubera genocide yakorewe abatutsi buri njya mu manza zitandukanye ariko urubanza cyane rwageze kumpahamura nkumva ngize ubwoba nda mu rubanza rwitiriwe itsinda ry'abanyabutare rwarimo Nyiramasuko Polina n'umuhungu we Sharomu ntaho bari urwo rukiko urubanza rwabo rwa rubanza rutegwe bavuga gukuntu bicaga abantu bakavuga ukuntu batutsi kaza babanza kubafata bakabagirira nabi bakamufata ku ngufu nyuma bakanicwa wagira ubwoba bibaza nawe kubanza kufata umuntu ku ngufu uhanyuka mwica ni urupfu ese nuko mu rupfu bagashinyagura bavuga ntabwo yabayibeshye rero imanza nyinshi twagiye tujyamo nawe haba imbere mu gihugu haba naho hanze yaho kongubwiye ni imanza wasangaga ziteye ubwoba imanza ziteye ubwoba zimwe nawe wajyagamo ntusinzire ugahita wibaza ati ari jyewe byari kugenda bite ari jyewe byabayeho niyo mpamvu bavuga ngo ijoro ribaruwa riraye iyo uhuye n'abantu barokotse jenoside ukumva bakakubwira ibyababayeho n'uwo wajya mu manza ukumva ubuhamya usesa urumeza ukagira ubwoba zari imanza ziteye ubwoba rero n'ubu ngubu tugiye mu gihe kibi kigiye cyo kwibuka uzumve nawe kandi uzi ko twajyaga n'umuhuru z'agacaca cyane n'umuhuru z'agacaca uzi ko n'umuntu avuga ngo nafashe umwana mu kubita ku gikuta nafashe umugore twigeze kujya mu manza za gacaca mu ngororero ukagira ubwoba bavuga bitera ubwoba umugani wamuhanze ngo ibyabaye ntibizongere tumva n'abayobozi bakuru bacu bavuga ngo ntabwo bizongera icyo nicyo kidutera kumva washirwa ko ziriya nkuru zabaga ziteye ubwoba nawe igihe waziye warabibonye wajura umwana dore umaze gukurira mu itangazamakuru aho dusanzemo ariko kujya gukora inkuru za jenoside zivuga ko jenoside yakorewe abatutsi ni inkuru wasanga ziteye ubwoba ubwo naguha nakubwiye urubanza rwitwaga itsinda ry'abanyabutare rwarimo nyine minisitiri Paul Nyiramasuku mwari minisitiri w'iterambere ry'abagore kera n'umuhungu we Sharon ntabari n'irindi n'abandi b'abanyabutare hakaza urundi rubanza nagiyemo nambabarire cyane bituma numvise amadini Nyanza ry'umuntu uzwi atanazi Seromba bavuga ukuntu yafashe ikimashini abantu bahungiye baharya ubona Inyange urabona Inyange urwibutso rw'Inyange hari mu karere ka Ngororero iri yari Kiliziya padiri mukuru wa atanazi Seromba bamuhungiye abakristo bamuhungiyeho nubwo wagiye gutabaza ukujya gusaba azana abasirikare n'intera hamwe abasirikare bo kuri leta yatsinzwe bazana ibimashi bya katerpilari birimbogura kiriziya bicaye ku bakristo bayihungiyeho urumva ari ikintu nawe giteye ubwoba byonyine kumva umuntu waruhungiyeho wizeye ko akurengera akaba ari ukurenganya akakwica urupfu nka ruriya izo zamanza zariteye ubwoba cyane rwose hari igihe ahubwo umwambaro w'itangazamakuru wa wiyamburaga nawe ukumva babivuga ukumva urahamwe tuvuga ati ibyo avuga n'ibivugwa tuzi ni hari nibyo twabo tubanza hari abantu bavuga ibi bagomba kuba batarasuye u Rwanda hakaba no gufata abatangabuhamya ibyo bavugaga ugasanga abacamanza bo ubwabo
ntibashaka kumva batanga buhamya nk'ibyo bavuga batanga buhamya ku byo bazi bakabihindura uko bahinduraga nk'amazina y'abantu guhindura amazina byo nibisanzwe kandi byari byiza aho ugasanga ibyo umuntu avuga bahubwo basa n'abavuga ko ashobora kuba ibyo avuga atari byo kandi ibyo bavuga ari byo ari ibintu babaga barabayemo cyane cyane hari kumubazaga ubaza utanga ubuhamya baramuciye amaboko kaza utanga ubuhamya afite inkovu z'imihoro uzibona kandi icyo gihe byari bikini bikomere byari kiri bibisi yatanga ubuhamya bakagira ngo bakagira ngo ibyo avuga arakabye ona makabya nkuru kandi ari ibintu byaguteraga ubwoba nawe ugahita wumva ko ubunyamakuru nubwo uri umunyamakuru we tuba ati aba bantu ibyo bavuga natwe bacho yitwabyeye makuru ati uyu muntu ibyo avuga za abantu miliyo abantu barenga miliyoni cyane nubwo nageze ubwo mvuga ntabantu bavuga imibare ya miliyoni ubwo batayizi kuko nubwo ntari umu expert ku bintu bijyanye na n'ubushakashatsi ku bya genocide ariko hari abantu bamwe ubibaza ati se nk'imibare uzwe tugira inzibutso za Uganda za Buganda z'abantu bagiye batwarwa n'amazi ariko n'uwo muntu avuga ati badutaye muri Nyabarongo twari kumwe n'abantu barenga ibihumbi ati buriya muntu mwari Nyabarongo bitse benshi ukumva ubwoba bwo umuntu ariwe yabivuga kandi batari kubwira ibyo muvuga nibyo koko ntimukabya bigatuma ndetse abo bantu nabo ubona ko bamwe mu bacamanza n'abashinjacyaha basa n'abari nko ku ruhande rw'abajenosideri ikindi urumva wabaye umunyamakuru iyo myaka yose n'ubu ntekereza ko ukiriwe ariko kandi uri n'umwe mu bagira uruhare kohereza abanyamakuru bajya gutara inkuru cyane cyane mpuzamahanga ndavuga ubutabera mpuzamahanga imanza mpuzamahanga zigaruka cyane cyane ku bantu bakoze jenoside hano mu Rwanda abanyamakuru bavuyeyo bagiye muri za manza nk'umuntu wabohereje nk'umuntu wagize uruhare mu kohereza bakubwira iki ko babonye iki bo biyumva gute abo rero bagiye kugenda kenshi turabwira tuti mwitegure kuzumva ibikomeye ndetse hari n'indi turabwira ati mushobora no kuzumva ibyo mutigeze mwumva inahangaha kuko hari wenda hari histoire uko tuzibara uko twazibonye uko twagize noneho hari n'abandi bazana izindi zinakomeye tutigiye tuvuga mu Rwanda tugavuga rero tukati mugende biteguye abagiye bavayo bose nakugize kuri ko baje hafi ya bose bavuga ko bakomeretse uburyo ziri amanza zigendamo buri mu buryo mpuzamahanga kandi jenoside yakozwe mu buryo buri roko na abantu bavumburaga abandi na abantu bahigaga abandi na amaliste yakozwe mbere na abantu bigishijwe kwica umubare munini igihe gitoya sibyo na abantu bigishijwe kubabaza kukwica waba wanapfuye n'ubundi ntibirangire gutyo kudashyingura gufata ku ngufu nyumukicwa gukorerwa ibi byose bishoboka rero iyo uri kureba urubanza uburyo riri kugendamo wareba context ya genocide yagenzemo ntabwo ufata urwo rubanza ngo uruhuze n'iyo context ntabwo zihura habe na gato urumva rero mbanzi byinshi bavuga umuntu atanga ubuhamya nkabona uko byamugendekeye umuntu ahakana icyo cyaha nkabona icyo ari guhakana narigima ari gutanga nkabona icyo bipfana ku buryo namura no mu maso nkabona icyo byaba bipfana kandi rero umunyamakuru ntabwo yashinja umuntu utashinjwe twabonye abagiye bababere nyamara tuzi jenoside uko yagenze kuvuga ngo prefari prefe igihe cya jenoside ikarangira abaye umwere kuvuga ngo umuntu wari umuyobozi uyu n'uyu afite uruhare akoresha inama agira gute bikarangira birakoye kuko ateguranwa ubuhanga abanyapolitiki bategura uburyo bazikavaringa wabonye ko igihe igeze abakiga bahaye abanyendugu ubutegetsi bahamagaye perezida bamuha ubutegetsi uyu sindi ku bwabo bahamagara minisitiri w'intebe bamuha ubutegetsi iyo urebye abakoze jenoside mu majyepfo uko bangana n'abari ku butegetsi birakwiye n'ibintu byari bisetinze kandi bimaze igihe kubiburanisha rero bisaba ko nakundaga imanza za gacaca zo nta kibazo kumwicaranagamo mukavuga wakoze wakoze ibi uyu agasaba imbabazi uyu agahakana aba bakamushinja harimo ibya ruswa bike bikeya ukabona n'uyiriye azayicuza cyangwa se n'uyiriye twati turayiriye wariye ruswa twabonye imanza zimuka harimo n'abagambaniraga barimo ugasanga umuntu yimuye urubanza rwe birakunze ariko rero kuvuga ngo uburyo izi manza zindi zibazo mu nkiko sha biragoye kuko ibimenyetso bitangwamo biri mpuzamahanga uribuka arusha umuhungu wa ntaho bari
akwiriye umunyamategeko amubaza ngo umuntu umaze ibyumweru bibiri ngo yafatwa ku ngufu gute atoga ngo yafatwa ku ngufu gute n'umuhungu wa ministri akuwe kuko abibayemo context warayibonaga ntabwo yamufataga ku ngufu ngo aryoherwe ngira ngo umunyamategeko yumvaga gufata ku ngufu akumva uburyohe bwa sex ako kwari kubabaza uko byagenda kose abantu yagombaga kuba barakabara kugeza ku munota wanyu kugeza ku munota wanyu n'umurambo ukababazwa kuko bakibona muri za kiriza hirya no hino ufite uburyo imanza zagenzemo serumba ashobora guhakana ibyo yakoze ukabona mu rubanza rwose abantu baricaye bateze amatwi bati nimuza n'ibimenyetso bimushinja ariko ya ntago ngira ngo uri umunyamakuru biragoye kubikavaringa kuko ufite amakuru nkanjye ufite amakuru nabaye muri genocide irangira mpari mba muri gacaca sirangira mpari ntago najya mu izi nkiko ziburaye haba harimo ikinyoma kinini ntago twabyita nk'ihungabana muri rusange kubera ko ushobora gusanga uko ubitekerezo bisangiye n'abandi banyamakuru benshi ntago mbihamya gutyo kuko namahitamo ereguburana twatumuze nibyakoze twatubize nakubwiye context zagenze genocide yagenze ntabwo ijyanye na context zimanza ziba ntabwo bijyanye biriya nibyiburayi genocide yakorewe Abatutsi harimo bari bayifite inyungu byanze bikunze hari abari bafite inyungu mu butegetsi bwayikoze hari abari bafite inyungu mu banazi na nyuma ya genocide y'abajuifu hari abagize inyungu mu banazi ni genocide rero hari abari bafite inyungu mu butegetsi bwayikoze hari n'abagize inyungu mu bayirangije bayikoze nanone nyuma yayo ntimo abona umuntu ari gukorana afite imyaka 36 none se mbere yarari yukiye muri seneri ari kusanya amakuru rihari rero aho kukavaringa ibintu wumva utemeranwa nabyo uburyo biri bugendemo kandi ukabijyamo wamaze gufata uruhande hari amakuru ufite akwemera gufata uruhande hari aho kugira ngo ufate uruhande mu mwuga wagira uwubabaza kuko nawe akeneye ubutabera uriho uburana akeneye ubutabera so ubutabera ubwo uburyo rero bugendamo mpamya ko beta zari ku imanza zo mu Rwanda kurusha uko ziburaye nahe ni byiza barabikora barabafata bagira gute ariko uburyo zigenda biragoye kubikavara ngo ufite amakuru yose kuko uyafite gusa najya mu rubanza rwa Seromba n'inyange byabereye inyange nkavuga ngo ngifike n'ibiki umuntu wari burugumestiri uzi uruhare rwa burugumestiri mu miyoborere ya komine nibyayibakamo burugumestiri akabura navuga ngo ararengana birakoye nawe hari warayibayemo waranyuze kuri komine warabagiye nyuma yaho waragihura n'abantu babaye ku nyuma komine biragoye burya so mu buryo bw'umwuga nkanjye Yosefu nabijyamo ndanabikurikirana nkabisoma ariko mu buryo bw'umwuga ndabyihorera kuko byamvana mu mwuga uburyo bafashwa bwo nubuhe byari kumfasha cyane nuko winda nari nsanzwe mfite umu psychologue icyo gihe nari mfite ikibazo n'ubundi nari ndimo nivuza ariko urumva nibyo byabashije kuza ariko iyo ntaza kuza kuma mufite byari kuba gukomera kurushaho izo nkuru zisaba ngo ugire umuntu ziganiriza ugire umuntu bibwira abashe kugufasha by'umwihariko aramutse abaye umukansara abaye umu psychologue byafasha cyane kuko abanyamakuru benshi usanga afite n'icyo gikomere biturutse ku nkuru nyinshi zitandukanye yagiye atara birakwiriye yuko abanyamakuru bagira uburyo bwa appui psychologique twigeze kubisaba dusaba ko nyuma yo kwibuka bari bakwiye gukora nk'ingando z'abanyamakuru bakabaha abakansera bakabaha abantu b'abajyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe bakavuga hakwiye mekanizime hakwiye icyo nakita uburyo bufatika bufasha abanyamakuru kugira ngo bakomeze bakore inkuru zikomeye nk'izo bo badakomeje bashoboye kubana ibikomere bibatera kuko bibatera ubukomere bikomeye bisaba rero ko bagombye kugira support ikomeye psychological ya kuvuga ngo umunyamakuru yakoze inkuru mu rwibutso cyane cyane tuvuge nk'abo babana batabibonye nabo babibonye bakongera kubisubiramo no kongera icyo nakitago nk'ukomeye kongera kuvusha igikomere cyari kisanzwe ibyo rero bikeneye ko bagira support ibintu bijyanye n'ihungabana nabonye ari ibintu bijyana n'uko umuntu ateye n'umuntu ushoboye bara muntu ukomeye ushobora kureba ibintu bikomeye akabireba akabahangana nabyo akabishobora akaba n'undi uhungabana ku buryo bworoshye ibyo byiciro by'abantu babiri rero bishobora gukira bitewe n'uko hagiyeho urwego nk'urwo ngo rwakurikirana
abanyamakuru bakwiriye rwose nabo kwitabwaho nkuko bita ku bandi banyarwanda. Mbona rero ko mu byiciro byose by'abantu hari abantu bagenda bahura n'ibibazo n'ibyo bibazo, abaganga bahura naryo, n'abanyamakuru birashoboka cyane. Ushaka utari muri kagukomeretsa, ushaka utari muri impanuka, ugasanga ugize ikibazo. Ushobora gutara inkuru y'ubuhamya nka kuriya bwa jenoside ukagira ikibazo. Izo nzego ntazo dufite, iyo protection ku banyamakuru ntayihari. So hari buri ihungabana rirashoboka kuri bamwe, rirashoboka cyane. Ubwo urumva akazi k'umunyamakuru ni ugutara izo nkuru umunsi ku wundi. Ni ukuvuga ngo bya bikomereje byiyongeraho ibikomere by'abandi. Ashobora nubwo tumutezemo kuba umuntu ushikamye ufite imbaraga, ashobora kuba harimo abarembye ntitwabimenya. So ubwo urumva koko ko icyo kintu ni ukuri. Nanone ubwo urumva ko nk'abanyamakuru muganira, ni byiza ko abantu birekura bakabivuga, ariko iyo abantu byagaragaye ko hari ikibazo, ngira ngo wa mugana abantu agomba kwicara bakabiganiraho bakareba uko babibonera igisubizo. Nitwa Aime Josiane Murisa, ndi umukozi w'umuryango witwa GIRG. GIRG ni umuryango w'abahoze ari abanyeshuri mu mashuri makuru na kaminuza barokotse jenoside yakorewe Abatutsi. Rero GIRG ni umwe mu miryango igize Ibuka. Nkaba rero ndi umupsikologe clinicienne, mfasha abantu bafite ibibazo bitandukanye bijyanye n'intekerezo n'imyitwarire n'imyifatire. Yego. Rero GIRG ifite centre yitwa Aheza Healing and Career Center, ni ikigo cy'isanamitima n'ubudaheranwa, cyubatse mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama, ariko icyo kigo gikora nka coordination y'ibikorwa byose bijyanye n'isanamitima no kubaka ubudaheranwa bw'abanyarwanda. Ubona ibi bintu byose abanyamakuru bagenda bumva buri munsi, nubwo batangaza inkuru, nubwo batanga inkuru, wowe nk'umufasha myumvire ubona nta ngaruka bibagiraho? Birashoboka ko bagira ingaruka zijyanye n'ibyo bumva, bijyanye n'ibyo babona, bijyanye n'abo bakorana. Yewe navuga ngo binajyanye nabo ubwabo nk'uko n'abari abanyarwanda kimwe n'abandi bose. Birashoboka ko ibyo bumva bishobora kubyutsa intekerezo zabo bikurikije nabo buri wese amateka ye, cyane cyane ko burya kenshi na kenshi intekerezo zacu ziganisha ku myitwarire yacu, hanyuma imyitwarire yacu nayo ikaganisha ku mikorere yacu. Birumvikana rero ko hari ubwo inkuru bumva, inkuru bakora, inkuru zicukumbuye, cyane cyane umuntu ukunze kumva ibintu by'indengakamere, ibintu by'ihohoterwa rikomeye abantu bagenda bahura naryo, nawe hari ubwo byamusigira ibikomere mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Niyo mpamvu rero navuga ko bishoboka ko bashobora kugira ingaruka zitandukanye zo kumva izo nkuru. N'umuntu rero nawe ni kimwe, kuko ikenshi ibintu twumva bitatunogeye bibishye mu matwi yacu kubyumva, bibishye intekerezo zacu, bituma emosiyo zacu ziba mbi, turakara, tubabara, natwe tuba dukeneye aho tugenda kubivuga. Kwebwe abanyamakuru, mu gihe turi kumwe na mugenzi wacu muri newsroom, hari abambwiye ati nagiye ngeze ahantu ndahungabana, mbibwira kuko sindataha ndaryama. Nta muntu wamuhamagaye ati ngwino byiza twicarane umbwire, edita we, umukoresha we, reka reka. Twaje dufashanya iki twebwe nk'abanyamakuru mu gihe tugitegereje ko wenda twazabona uburyo bwo kuba twabona nk'umusikologe wadufasha nk'aho dukorera muri newsroom? Mu buzima busanzwe umuntu yahuye n'ingorane nk'izo zo gukomereka, zo kongera kubyutsa ibikomere, ni ngombwa ko ashaka uwo babiganira. Ashobora kuba ari inshuti ya hafi, ari umuvandimwe wa hafi, umwumva, umwitaho, unamukunze. Rero aho abantu bakorera hatandukanye, ni byiza ko umuntu aba hafite nyine n'umuntu yizeye ahamagara nawe akambwira ati ndumva byangendekeye gutya. Ubwo navuga ni mu buryo bumwe. Mu buryo bwa kabiri, birashoboka ko abayobozi b'ibitangazamakuru cyangwa se baho dukorera nabo bashyiraho iyo room, iyo safe space, aho hantu hatuje hatekanye ho kuganiriraho mu gihe hari ibyakomeye, cyangwa se na mbere y'uko bikomera abantu bagasangira amakuru.
umuntu birashoboka ko hari ibyo tujya twiga bita intervisio hari intervisio aho abantu bahuje akazi bahuje ibibazo bicara bakaganira bakavuga uko akazi kabo kameze ingorane bafite bakagerageza gusangira amakuru umwe akavuga uko abigenza undi uko abigenza uko yitwara uko inkuru nk'iyo ngiyije ikomeye ashobora kujya hanze agasohoka akamutuzi akongera akagaruka uko ashobora kuva aho ngaho nimugoroba akajya muri sporo uko ashobora kuva aho ngaho akagenda agasoma indi nkuru ya muryoheye uko ashobora kuva aho ngaho agasangira n'inshuti n'abavandimwe bakaganira uko ashobora kuva mu kazi akegera niba ari umugabo ufite umugore cyangwa ari umugore ufite umugabo akamuganiriza akamuha imbaraga akamubwira ati komera birashoboka ko ubuzima bwakomeza hari ukubwira ati jye iyo ntashye ndagenda nkajya mu bana nkakora akazi nkateka nkasasa nkamesa nkafura bya bindi navanye mu kazi bikamvamo icyo gihe muba muriho musangira amakuru y'uburyo umuntu ashobora kwifasha navuga ngo ni byiza ko washaka iyo nshuti yawe muganira ariko hakabaho n'ubwo buryo ibigo byashyiraho byo kugira ngo bajye baganira ibibazo byabaye cyangwa se nuko abantu biyumva mu kazi kabo ka buri munsi hanyuma ikindi bashobora gukora ni ukuzana umuprofesiyoneri kwa kundi mwicaye muganira mukagira nibura rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu mezi atatu yo guhamagara umuprofesiyoneri uza kubumva no kumva izo nkuru zanyu no kumenya uburyo muzisharinga kuko nyine tuzi neza ko hari igihe abantu baba bakora ahantu hari sensible bahura n'ibintu bikomeye babisaba ko hari uwo babibwira hari uwo bakabitekerereje navuga ngo hari ubwo buryo butatu warumbaje ruti niki abayobozi bakora kugira ngo abantu basangire ayo makuru ubwa mbere nuko bashobora gushyiraho iyo room yo safe space abantu bashobora kuganiriramo hanyuma bakabanazana uwo mu professionnel uri hirya kugira ngo azabaganiriza ajya babwira bimwe na bimwe mu byo bagomba kwirinda mu byo bagomba gukora hanyuma ikindi bashobora gukora nuko shyiraho uburyo bwo kwisanzuranaho nabyo birashoboka hari ibintu tujya dukora iwacu muri JRG aho usanga tugira umunsi wo kwa gatanu nyuma ya saa sita ngira ngo n'igihugu cyacu cyabishyizeho gukora siporo burya abantu iyo bakoreye hamwe murongera mukamenyana mukaganira umuyobozi n'uwayobora bakajya hamwe abakorege bakajya hamwe mukaba mwagenda mugakora siporo mukaba mwajya ahantu mugasangira mukajya mwajya ahantu mugakina mukidagadura birya byose byongera izindi ntekerezo nziza mu mutima w'umuntu wagize ibibazo byo kuba yakomeretse kubera akazi akora ni byiza rero ko abakoresha bacu bamenya ko hari igihe tugira burnout cyangwa se hari igihe abanyamakuru bashobora kugira iyo burnout hahandi yumva akazi yakoze cyangwa se akora kamuremereye bityo ntabashe gukomeza mu gihe atabonye umufasha kugira ngo bikomeze bigende neza yego mwabyiyumviye rero nubwo wende iyi message kwa yerekeje ku banyamakuru gusa ariko ndibaza ko uyu mu psikologe wacu cyangwa umufasha myumvire ingera duhaye twese zishobora kudufasha mu kazi dukoramo atari haba mu banyamakuru haba mu bandi bantu no mu bacuruzi bahuriye hamwe mu makoperative ndibaza ko izi ngero rwose zishobora kudufasha wenda cyane cyane muri iki gihe tuba twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ariko kandi no mu bindi bihe bisanzwe kubera ko duhura n'ibibazo bikomeye kandi murabizi ko ibibazo byo mu mutwe muri ino si tugezemo ya none birimo birazamuka cyane imbere irazamuka rero ndibaza ko abantu bose mukwiye kumvira inama kandi tukagerageza kuyikurikiza murakoze Jose kiri nakogeraho gato nari nibagiwe nuko muri kwakunda abantu basangira amakuru wa mu professionnel ashobora no kuza akabahasije zitandukanye z'imyitwarire z'uburyo abantu bakwitara akabasobanurira mu kinyarwanda baravuga ngo ibuye ryagaragaye ntiyure barikisha isuka araza akabaha imbaraga akanabigisha akabasobanurira ibintu byinshi bitandukanye uruhererekane rw'ihungabana uko abantu bafashanya mu bafite agahinda gakabije uko abantu bafashanya bafite ihungabana ni ukuvuga ngo muri ayo mahugurwa babayobozi bashobora gukora bashobora no hahandi umuntu aranahakirira kuko inyigisho nazo zirakiza umuntu yamaze gusobanukirwa no kwisobanukirwa ubwo akiyumva akimenya amenya n'uburyo yashaka umuprofesiyoneri umushobora kumufasha yego murakoze cyane